Kabila Mbega.
subira tangize inijana bukeya tumara tuze kurangiza. Bwana sifiwe sana. Byaba byiza mundu yisengeye cyane, reka mbivuge kuruta kusengera abandi cyane. Mwumve rino jambo. Ubundi impamvu ugomba kwisengera cyane ni ukugira ngo stocking ibikoresho material zishobora gusapuraya abandi, gusapotinga abandi. Niyo mpamvu bivuga ngo ico umuntu afite n'icyo atanga. Amen. Iyo utarahinduka muri wewe cyangwa ngo ube stock y'ibyifuzo by'abandi, ubwo no kuvuga ko iby'abandi bakwifuzaho ndi wabibona kubera ko nta kikurimo. Lelo bebe na zaido fasi kakirikiriza bo. Ngero ducurangira buke. Hanyuma buri muntu wese yisengere. Kila mtu yeyote ajiombe. Amen. Subira buke. Tumara duhudumiye buke. Asaha yake.
Simama tuombe. Ibiheza ashobora gukora icyo wavuze igime nyiherezo kandi ibiheza ashobora gukora icyo wavuze nyiherezo kandi hagaze Simama. Pastor John akuja ombe na tunamkaribisha, alikuwa mahali kazi, amekuja nyuma. Amen. Tunaomba Mungu abariki watu wote. Nibiheza shobora gukura icyo yavuze kandi hagaze itangiriro nibiheza byashobora gukura icyo yavuze kandi yagaze itangiriro muhumure duhumure dufite imana ishoboye idashobora kwirengagiza amarira yabera muhumure duhumure dufite imana ishoboye idashobora kwirengagiza amarira yabera
Uhoraho Mana ya Isiraheli, uruwo kwizerwa ibihe byose. Ijambo ryawe riravuga ngo nubwo tutakwizera wewe uruwo kwizerwa. Byiringiro byacu Mana ni kuri wewe. Tetela zivaze de gloire de landa da bona. Nta zindi mbaraga twemera nko kuba imbere yawe, nta yandi maboko twiringira nko kuguhamagara. Tugushimiye neza n'urukundo dukunda bitagira uko nzagerwa. Tugushimiye umwanya watanze wo kuba imbere yawe, abagiriwe umugisha n'amahirwe yo guterana kubwo kumva ijambo ryawe. Ariyo hamba muri uru rugendo, ariyo nkota turwanisha, arizo zo kurya turya mu gihe dushonje, ariyo nkoni twishingikirizaho mu rugendo, ariyo nkota twiyamisha mu gihe turwana. Kandi elezele brore kandi elabrore. Shimirwa kuzo watugeneye bya none, ibi nibyo twashobojwe, ibi nibyo watugeneye natwe turazakira. Turasabira imitima yose yagabanywe uyu munsi kugira ngo ijambo ryawe rigwiriye mu butaka bwiza aho ribasha kwera imbuto kugeza ubwo isi izahindukira ikazibona ikaza gusora